Twongeye kubashimira tubasuhuza mwe mwese mukurikiye ikiganiro ishya. Njya nibaza isundi umuntu udakurikiye ikiganiro ishya muri iyi minsi ari kureba iki. Kuko ikiganiro ishya kikuzanira topic za buri munsi zigezweho zikungura ubumenyi kuko tutagikora twenyine tugerageza no gushaka ibitekerezo by'abandi. Nguhaye ikaze mu kiganiro ishya aho ndikumwe n'abagenzi banjye Michelle Iradukunda. Umeze gute? Umeze neza cyane. Ndabo umeze neza. Umeze neza. Aisa cyiza. Karame. Kariwe. Merci beaucoup. Ibintu by'amashapo. Ibintu by'amashapo muri iyi minsi. Ubundi ndi Cowboy Carter. Arakubwira nakubereye. Thank you so much. Gufunga igitambaro birakubera, gushyiramo ingofero birakubera, gusuka birakubera. Byose. Oh my God. Nanyangwa nanyita ngo oh my God. Isn't that beautiful? Tumeze neza. Tumeze neza. Tumeze neza. Mbahaye ikaze mu kiganiro ishya. Turagaruka mu kanya na Hot Topic. Muri iyi minsi ya none turi kubona igitsina gore yaba ari abakobwa yaba ari abamama bari kubyara bafite imyaka 30, 40, 50 twagize ndetse n'umumama wo muri Uganda Safina aho yabyaye afite imyaka 70 impanga. Topic y'uyu munsi ni ukwibaza ku bamama bari kubyara basa nkaho bakuze ingaruka ni izihe cyangwa se ibyiza byabyo ni ibihe. Ndahera aho ngaho Refie mbabaza Michelle mama wawe yakubye afite imyaka ingahe? Yambyaye afite 27. Umwana wawe afite 26. Ababyaye mukuru wanjye nanjye mba nkurikiyeho. Nukuvuga ngo yabyaye umwana wambaye afite imyaka 26. N'itandatu. Yego. Aisa. Nkurikije neza ubwo ndahera ku mwana wa mbere. Mama yamubye afite nka 19. Njyewe navutse afite 25. Nanjye nihereyeho nanjye mvuze ntekeza ko mama yabyaye umwana wa mbere afite nk'imyaka 21-22 ariko uyu munsi wa none nuraba muri twebwe twese wasanga twarabyaye dufite imyaka irenze y'ababyeyi bacu batubyariyeho. Aho biri kugaragara uyu munsi wa none aho twese turi kugana naho turi kugana yuko turi kubona ababyeyi ukajya kubona ukabona umubyeyi agiye kubyara umwana wambaye afite imyaka 38, 45 anite mwanyaje na hayo muri Uganda aho yabyaye impanga afite imyaka 70 ariko ntabwo yabyaye mu kubwikorana mu ikoranabuhanga IVF. So nkibaza mwebwe umuntu abiterwa n'iki? Hari igihe wenda ntagera no kujya bitera iyo umuntu agiye kwa muganga wenda urana abakobwa abadamu twivuriza ku bajenikoroge waba utwite udatwite ujya ku mujenikoroge noneho ubwo ukabona nk'umuntu ukabona nk'umuntu ngiye nyine like simbizi ngira iryo jisho rimeze gutya nyine nkabona nk'umuntu nyine ufite njya nkunda kuvuga ngo ntabwo njajinga ariko buriya ntabwo mutajajinga mu mutima ariko mu buryo buri hanze sinjajinga ariko mu mutima ntabwo byambuza ukabona nk'umuntu akwicara kandi ukanafite nk'imyaka nka 48 man and she's pregnant I'd be like what wasanga ari umwana wa 8 ntabya na niyo yaba 10 urumva nyine mba mbona biri weird kuri njyewe ariko nemera ko usanga bitewe n'impamvu wenda hari uburyo uzasanga hari umuntu ushaka kubanza kubaka kariyeri akavuga ati njyewe ndashaka bitewe n'umuryango buriya background nayo irakonta umuryango yakuriyemo ashobora gukura wenda ari abari abana babayeho nabi ubuzima bubi n'ibice byose akavuga ati njye sinzazana umwana ku isi abaho ubuzima bubi reka mbanze nubake kariyeri yanjye nzazana umwana ku isi naramusaving afite ubuzima ewana bwa bundi buri hano hejuru wenda ibyo bikaba impamvu ya mbere ishobora gutuma umuntu ashobora kubyara atinze kindi ashobora no kubura uwo babyarana anyway hari umuntu usanga atari amahitamo ye hari umuntu uhera ku myaka 23 uvuga ndashaka gushaka kandi sinshaka kubyara ntarashaka ndashaka gushaka umugabo akamubura 30 akamubura 40 akamubura yagira 45 akamubona so ugasanga nicyo wenda gitumye agiye kubyara atinze ntekereza ko impamvu zaba nyinshi ariko ushobora gusanga muri izo ngizo atari ubushake aba ari no kubura amahitamo ye ariko se mishenka nibaza urumva kuko ayisukura bivuze muri context yacu y'abanyarwanda ariko ni ikintu kiri ku isi yose ntabwo ari mu Rwanda gusa no mu bihugu byo by'abazungu gusanga ari kubyara aje moyenne umugore yo kugira umwana iri kuba 32. Nibaza ko wenda tugiye mu buryo bw'imyororokere burya usanga muri ibyo bihugu uri kuvuga baba baratangiye kuboneza urubyaro ari abadolescent ugasanga watangiye ufite 15 kuboneza urubyaro utarabyara ku buryo bamwe bagera muri iyo myaka bifuza kubyara umva
akazenguruka ibitaro byinshi akajya hehe kubera iki afite ikibazo muri nyababyeyi maybe cyangwa mu bindi bintu bitandukanye bituma adashobora kubyara kuri ya myaka noneho we ateganya kubyara rimwe na rimwe ugasanga hari ibintu tuba dukora nyine bijyanye donc n'iyi miti dufata n'ibindi dukora bituma kugira ngo uzabyara igihe wowe ubishaka byanga ugazasanga niyo bibaye de manière naturelle ushidutse ufite imyaka 40 cyangwa irenga iyo ngiyo atari kubera amahitamo yawe ari kubera umubiri wawe utashobora kuba nyine wakwakira umwana muri iyo myaka ariko nanone mu bihugu byateye imbere nabonye benshi Christine ni carrière ni carrière kabisa niyo handa umuntu ni carrière computer ukenera kubyara nyine ya myaka koko n'amashuri kuko imusi kandi ngo niko ufyabura ka kantu gatume uya mu boyfriend wawe mukomeza gukora ibyo mukora kuko nubwo yubaka carrière idahungabana kuko usanga umuntu avuga ngenza aba docteur professeur nzaba ibi nibi nzaba none hariya uri utsikira gato kayitugenda burundu nuko ngo rimba agiye guhita mu buzima familiari aba yaramaze kubaka systeme ye carrière ye ibintu byose byikora kuburyo biragoye kuzabona umuntu w'imyaka 20 ukiri muri college cyangwa se umuntu fresh from the college akugiye kubyara mwana bana imyaka 10 atarashaka kubyara n'umuntu umwe kwiri iki kubaka carrière ntekereza ka hanini nureba mu bihugu byinshi bitandukanye wenda tuvuye muri Afrika hani wacu nuriya mu bihugu byateye imbere abenshi ni career no gushaka kubanza kuba umuntu wariwe noneho mbere yo kuzana umwana ku isi wenda bo banagize n'intuza ntekereza ko bagize na technology ituma abasha kubika magiye agakomeza ari fresh ehe icyo nacyo ni indi mpamvu ishaka gutuma gutekereza kuko uri gutsina gore uri kubaka career uri kujya mu kwiga igihe cyose tekereza yuko cyero uzifuza kubyara wagombye gutekereza kubera yuko ya career turi gushaka ya mashuri turi gushaka wowe nk'igitsina gore yasaha yawe ibiri gutikinga bivuze ngo ushobora kujya muri carrière ukirotruva kuri 48 uvuga ngo ndashaka umwana wenda bitagikunze so nkuko rero Aisa yarabivuze iyo technology kuko imaze kugeraho banza unafite wenda uyabitse ahantu kuko nta kintu abo ikiza cyacu ni menshi cyane ndavuga amafaranga amafaranga wese wakwisukira kuko ya benshi ntabwo bikigoye ntabwo bikigoye kuko hari igihe ubu usanga ari nk'abacuti njya nkunda kugira abacuti benshi b'abanyamahanga baza no muri Afurika nyine baba baje mu kazi ni nako tumenyana ugasanga nyine agize imyaka 36 38 ntagarabyara ariko amagi yarabitse ubu usanga ngira ngo ni nk'igihumbi 500 cyangwa 2000 by'idolari ku mwaka ku bantu bakubikiye nyine biterwa n'igihugu cyaricyo hari aho bo byateye imbere na leta ubwabyo ibafasilitamo kugira ngo muzabyara abana bafite ingufu bazaba abana b'igihugu gutyo na gutyo ubwo bigenda biterwa n'ahantu hariho wenda kugira ngo amafaranga abe yakwiyongera ariko turi kuvuga kuri izo carrière turi kuvuga muri ubwo buryo twese turi kugira abamama geriatric moms ahandi ubwo ngo ni mama nyine ukuze ako se nkibaza ubu ngubu urebye kuko ntabwo ntegeze ko twabyaye nanone abana bacu ba mbere turi mu cyitwa abamama bakuze wowe utekereza nko iyo urebye Aisa carrière yawe ukareba ko waragize umwana wenda ukiri mu myaka 20 utekereza ko avantage ari izihe ntaki ibintu byose bigira avantage na désavantage avantage avantage ibyiza no kubera ko ubya iyo ubya uri mutoya ubona igihe cyo kurira hari ibintu umwana akenera umuntu akiri mutoya kwa kwirukankana nawe kwa kumuterura kwa mugira ute hari imbaraga ngewe mba mfite umuntu ufite imyaka 50 adafite ariko nanone ni uretse mu kurera nitujya muri carrière hari kari uburyo carrière yawe idindira at the end of the day ntago navuga wenda ngiyengera dindiye cyane ariko uburyo nari meze n'uburyo nari mfokasinze n'ibintu nakoraga nahise mbigabanya kugira ngo mbashe kuza kwita ku mwana nibyo byandi twavugaga ngo ni handi carrière yawe idindira hari ubwo byahise bisaba ko ngomba kugumana ikintu kimwe ngomba gukora nkabwa ni uyu mushahara ni iyi nguyu nta bindi bintu nagombaga wenda kuba narubatse nabyaye like 2016 niho hahandi itangazamakuru ryari ritangiye gukura hari kuza ama private radio stations menshi ari gukora mu buryo butari busanzwe yamaradiyo kwemera kuba MC yamaradiyo kwemera kujya kuza gukora kuri televiziyo yindi no mpita mbyara ako kanya ntabashije kubanza guprofita iyo opportunite mbonye ngo mbanje nza noneho mbyubake nuko ngo hari ikintu byandindijeho kugira ngo wongere kugaruka ku murongo biba bisaba nk'imyaka nk'ibiri cyangwa se itatu umwana agiye ku ishuri kuvuga ngo nzaba nanjye ndi mu kazi ndi gukubara njye hariya iyo umwana nawe yagiye ku ishuri so mvuga ngo rero niyo mpamvu ngo kubyera ukiri muto birimo avantage yo kurera ukiri mutoya ufite imbaraga n'ubushobozi bwo kwita kuri wa mwana ariko nanone hakabamo kudindira muri carrière yawe nanone nkibaza Michel ndi umuntu
uziko kuva kera wamye ufite imyaka runaka warari imyaka rero rihaye ivuga ngo kuri iyi myaka ndashaka kuba mfite umwana kure impamvu yari iyi ari kuvuga ngo se ndashaka kugira buzukuru niko wenda atekerezaga nimbyara kare nzagira buzukuru cyangwa se ndabyara ngifite imbaraga sinzi impamvu yari iyi kuko nawe kahere warayizaga ngo like ngo buzukuru nza mfite cyangwa ngo ayo mahirwe oya ahubwo banza ari challenge nayo narihaye kubera na mama yabyaye kuri iyo myaka kavuga ngo nange ndashaka gushaka kuri iyo myaka ndashaka kuzabyara nka imita so nyuma naje gusanga kuba narabyaye igihe nabyariye cyo gihe mama yabyariye ariko nkavuga nti okay ni diko imana yabishatse maybe nari no gutegereza gye numvaga ko Twitter nari no guba nabyara ku myaka 35 uyu mungu mfite cyangwa iki ariko still nkareba iyo tugarutse nyuma muri bya bindi twaba bya biology iyo byayo kiri mutoya no kuvuga ngo wibitseho n'amahirwe menshi yo kubyara neza utabazwe se cyangwa utagize izindi complications ugiranyije n'umuntu wabyaye akuze aho ngaho rero nkavuga ngo kuri gye we yabaye avantage ariko nanone nkuko bivuze kuri disadvantage cyari ibintu hari amahirwe utabona kubera ko ugomba kwita ku wundi muntu utaranagusabye kuvuka ariko rero mukigiye kureba kuri carrière nefi ugiye kureba kuri carrière niyo mpamvu nyamu twakoze kuri kino kiganiro kuko dufite abantu benshi cyane baba ahubwo tukiri kuri icyo Christe tubwire nawe kuko wabyaye uri mutoya niki washakaga nawe ni kuri iyo systeme kuvuga ngo reka mbyare avantage des avantages cyangwa se njye ntekereza ko kubyara nigeze twize no kubivugaho numvaga ko ubwo ntazanabyara numvaga nzabyara kera cyane numvaga nzadopta abana nkabakuza nkabakuza no kwimaria ukabwetse ntekereza ko kubyara ni ukubera wenda iyo uri muri couple le partenaire nawe afite ibyo ashaka rimugomba nawe kumwumva koko nawe bakeneye abo bana naho ngaho byaje ariko ubu ngubu mbireba ntekereza ko ari avantage kuba narabyaye malgré ko iyo carrière wenda hari ama opportunité nagombaga kubona hari ibiraka byigeze kuza byo kujya gukora mu bindi bihugu n'ibiki byose nkaba ntari kubifata ariko iyo ndebye abasore banjye ukuntu bangana ndavuga wow it's not bad so ntabwo ari ikintu kibi kuko ubu ngubu ndi gukomeza nkaho nongera nkabyuka imbaraga zikaza nimba ari gukina umupira tukawukina tugifite za mbaraga no kubasha kujya kumva ibintu bimwe ko ndi gutekereza mbyaye umwana ufite imyaka 60 wa mwana azajya muri adolescence uzabasha gukurikirana aho isi igeze nuko yumva ibindi ubundi mubyari iki cyo difference nini cyane hari ikintu mpita nibaza nyine umubyari iki ku myaka 60 just kubyara ni fulfillment kuri ba mwawe uva nyine okay yaramaze ko uzamusigira nde umwana azirera se nubwo wamubikiye amafaranga still arafite imyaka itarageza kujya kuyafata wagiye icyo uvuga nuko ngo ikibazo gihari nuko ko iyo hajemo ya gap nini y'imyaka ketse ko ababyeyi bamwe babishobora akongera kiyadapta agasoma akagerageza kuba umupote n'umwana we kugira ngo abyumve ariko simbona ukuntu nawe afite imyaka 70 umwana afite imyaka 20 nkabasha kumva adolescence ari gucamo cyangwa nkabasha kumva twa dukaprice duto tw'abana bacamo ariko iyo mujya kungana biroro kuko ubasha kwisanisha nawe kuko umwana ashobora kubana akunze umuhanzi iyo tujye muri concert nawe wagiyeyo ni ikintu muba mujya guhuza mukuntu ntekereza rero ko kubyara ukiri muto harimo iyo avantage ariko nanone tukibaza carrière nitujya kureba muri carrière nta nimwe carrière uzavuga ngo nayigejeje aho reka nshyiremo pause kereka wenda uri umukinnyi uri umwathlete so bivuze rero ngo nujya gutegereza ko carrière uyifatisha ukagera ahantu kugira ngo uzagere abantu igihe kinini biragoye uzishida kugeza imyaka 48 utagarutse na ya magi muri za 50 no utangira usanga ibyo bintu byose wubatse uri kubyicara mu kumvura bihiwe uri wenyine aho ngo ntongira ngo balance ahubwo rero reka mbabaze rifi mwe mwumva hari imyaka tutari dukwiye kurenza tutarabyara ya ngiye kumwanjye mbanu kuko urumva nko Safira wabyaye ku myaka 70 ndakuribaza ati yatekerezaga iki ariko maybe ko yaragerageje kuko ni umugore kamwe mutari wa wundi wa carrière ni wa wundi maybe wagerageje iyo myaka yose byaranze mwumva ari ryari umuntu yavuga ati okay ntakundi nakira urwara njyewe ntekereza ko narengeje 35 sinaba nkibyaye ubwo nakwadota umwana kubera ko nyine nibyo byandi Christelle yavugaga eske mfite time yo kurira wa mwana nzamwumva nzamwunderstandinga nyine ubwo ndavuga uwa mbere nshobora kubyara uwa kabiri wenda kubera ko hari n'uwa mbere ubwo uwa mbere nimba ngeje 35 36 nimba kuko nshaka kubyara kuko kubyara ni amahitamo y'umuntu nta muntu rwose ubwiriza undi ngo uzabyare cyangwa uzagira ute ni uburenganzira bwawe your body your choice hahandi rero
njyewe numva ngejeje imyaka 35 I swear ntari bitarakunda ubwo nabyihorera nka to umwana ariko ntekereza ko kubyara mbere yaho biri avantage cyane wenda kurushaho ku mwana ndukurisha no kuri nyina kuko umugani wa mwana uzamubona kura wa mwana uzabona ubuzima bwe wa mwana ukize hano kuri iyi si nzabasha kumugaidinga nk'umubyeyi kuko burya guidance ya mbere ituruka mu rugo nzaba ibyo bintu nzabishobora ariko ubwo nimba 35 njyewe iramutse igeze bitaraba ubwo naba mbyihorera ntago mvuze umuntu yigeze ngo abyihorere Nekereza yuko tekinolojana tugeze nk'igitsina gore itwemerera kuba twabyara igihe cyose dushakiye. Simvuze ngo nabyara mfite imyaka 70 kuko nanone nakwibaza niba nzaba ngifite n'umugongo wo kuba nabasha no gupushinga. Oya naho hari tekinolojana. Oya ariko ikiza buri mana yaduhaye igitsina gore. Nuko ko nyababyeyi terrisse no ku myaka 90 ibigifite ibikimeze neza. Yajye mu mwana. Kwiza gukora ku kiganiro kivuga ngo ufite ubushobozi bwo kuba wa mwana wamurera nuko ribaza ntabwo ari ukubyara gusa no kuba ufite n'ubushobozi kuba ngo kuba responsable nzabasha kwiruka nawe nzabasha kuhaba ndafite ntabwo nzamutera ipfunwe ipfunwe ryo kwitwa mama wawe yajye kwita grandma kandi ariwe mama njyewe niyo mpamvu navugaga ngo imyaka yanjye 35 hari uburyo mba ndimo ndi gukora reflection nimba ariko nabyita iyo kuntu nshaka gusaza ameze sibyo ndi ushaka gusaza ndi wa mukecuru traveling ndi wa mukecuru ufite ibintu bye ibana tashishura za minervari ntakigirane abana banjye barakuze bafite amakariyeri yabo bafite ubuzima bwabo no nanjye nirwo mbabwira muhamagara ahubwo uri hendi USA uri hendi Maldives uri hendi hano you know so ntago niki bona rero njyewe ku myaka 60 numva nshaka kuba ndiho ndi kwenjoyinga ubuzima ntari gukora cyane mfite akahinja mfite akahinja nyeruye baza kumemba nabyaye urumva niyo mpamvu ntekereza ko gusettinga burya no gusettinga imyaka ugomba kubyariraho nubwo wenda atari ko biri bugende kuko abantu turaproposa imana ikagira ukundi kuntu ibitekereza nimba wemera imana cyangwa se nawe n'ubuzima n'isi nimba ari kubyemeramo bikagira ukundi kuntu bibibona ariko se mu byukuri ufite ya projection yo kuvuga ngo njyewe numva nzagira abana babiri nzababyara iki gihe imana izabimfashemo ariko apana kwivuga ngo njye nguzicara ngo nkore carrière ndi kuyikorera nde ushobora kuri kuyikorera n'uburenganzira bwawe ariko nimba uteganya kuzayikorera umwana teganya n'uburyo uwo mwana azayinjoyinga kandi nawe ukayinjoyinga ibyo nibaza ko mu myumvire tuba tukwiye kwagura imyumvire ntabwo umwana agomba kuba uw'amaraso gusa kubwanye numva ko niba cyagiye cyarakurenze rwa rukundo wifuza guha umwana ushobora no kuruha undi mwana utabyaye cyangwa se ukarugaragariza mu bundi buryo ukiyegereza nyine abo bana ukabaha urwo rukundo batarabashije guhabwa urukundo rwa kibyeyi hari umusitari sinibuka neza uko yitwa yigeze no gukundana na 50 Cent yabagiwe izina ryo mu kinyi wa filime ntigeze abyara afite mu myaka ubu ngubu ngira ngo nka 50 yageze ahantu avuga ati ntabwo nshobora kwegera nabo mu mama ubyara umwana ariko mfite urukundo rwinshi rwo gutanga mfite ubundi buryo ntanga urukundo rwanjye yes ni umu anti mwiza abandi bana nyine bafitanye isano bo kwa bene wabo umva ababera umu mama mwiza ati kuri jyewe kuri jyewe ndi umu mama niyo mpamvu yo kujya kwizirika kujya kubyara ku myaka 50 kandi wamugani hari abana bakeneye no kurerwa anyway niyo mpamvu ngira ngo dukorane na bino biganiro ni ukwibutsa abadukurikira cyane cyane igitsina gore nubwo nuko turi guhatana kugira uburenganzira bumwe n'abagabo kugira
gukuraho ubusumbane ariko hari ibintu nyine tutagomba kwivita ya biologiquement ya voilà ariko ndashaka kwivita n'ubwo ni muteganya kuvuga biteye ubwoba ariko ni byo ushaka muri carrière ukaje wicara ukavuga ati ngewe ndashaka kuba CEO ndi kuri entry position kugira ngo CEO ni imyaka 20 kwibaza mu myaka 20 ufite 50 wenda 50 nuhagera ntago uzagera cyakintu cyo kumva yuko ari ikintu bura muri wowe yego so bivuze ngo rero ugomba kwanza ugakora cyakintu assessment nkuko Aisha bivuze kwati nimba ashaka umwana tukakora na manifestation turabizi ko ibyo dushaka byo umuntu urarema ukavuga ngo ke ndashaka umwana ariko se ndashaka umwana kumubona ameze gute ndashaka kubona umwana ajya muri secondaire gikomeye ndashaka kubona umwana ajya muri kaminuza ngihari so nabyo ka bi planning kubera ko kugira akazi keza ni byiza ariko ukareba wewe mushaka kujya no partner ubigufasha you never know ushaka kwemera yuko ashaka kurara amajoro yicaye nawe ukajya muri carrière yawe ntago kimwe gikuraho ikindi nekeza ko nukure uburyo byose ushaka kubihuriza okay ngai nguko but thank you god twabyekareda busa abagishakisha abagishakisha bakomeze bashakisha ariko nanone ngewe igihe cyose mvuga ngo igihe icyo ari cyo cyose nimba wanashakiye ngewe nemera Michelle yabivuze Michelle twemera kimwe nemera ko umwana ntagari uwavuye mu nda yawe gusa umwana ahubwo kwitwa umubyeyi nicyo cyame abantu benshi muri twe twarezwe n'abantu batari ababyeyi bacu kandi batubera ababyeyi beza ni hahandi nguri igitenge nka kimwoherereza umukenyero nkumva ni mama kandi mu byukuri numva nishimye so rero ntuwicara uvuge ngo ngiyewe ngo Imana yanyimye urubyaro urinde ugira imyaka 50 nta n'umwana wigeze ufasha akwite n'umwana wawe burya umwana arakura akakwita mama mu rugo kuba mama rero ntago ari kuba warabyaye gusa umuntu wasohotse mu maraso yawe ahubwo ni ukuba warize ukaba umubyeyi mwiza umuntu wawe akazavamo umuntu muzima If you try to look at my canyon now, what's poppy? Twagarutse ne muri ka gace ka what's popping na gace tumaze iminsi tudakora ariko uyu munsi twazanye ikitabo ni igitabo kiza cyane ndashaka kugira ngo mwese mu kirebe kitwa tubibuke cyanditswe na Havugimana Manuel ni senateur docteur Havugimana Emmanuel nuko ako yanditse ngo Havugimana Manuel iki gitabo uko turi kuri aya meza twese twaragisomye ntamushaka kugira ngo niharire ijambo ndahera kuri Ice iki gitabo kivuga ni igitabo gisohotse nyuma y'imyaka 30 genocide yakorewe abatutsi ibaye ni urugendo rwa docteur senateur Havugimana Emmanuel ahera muri 63 hari n'ibyo avuga byo muri 59 nakubaza nti nk'umuntu wagisomye niki kintu cyambere ngira ngo wakuyemo ibintu bibiri ikintu cyambere nakuyemo ni urugendo rwa senateur rwo kudacika intege akiri umwana mutoya avuka ku gihe kibi ariho gutoteza abantu bamwe abandi ntibabatoteze ariko abasha kubitambukamo nabonye urugendo yakoze ava mu Rwanda ahunga akanyura muri Congo akava muri Congo akanyura akajya mu Burundi akabasha kubaho agakomeza ntacika intege ndavuga nti hari gihe rimwe na rimwe tuba mu buzima bw'ubupfubyi ukumva ko ubuzima bukurangiranye nawe nuko amateka yatumye ajya kuba impfubyi kugeza igihe abashije kurema ubuzima bwe nuko ngo rero ni igitabo cyiza kivuga inkuru yari kureba wayisanisha n'ubuzima bwa buri munsi ukaba nawe hari ahantu wakwibona ubwo rero urwo rugendo ngewe urwo ukuntu yavuye mu Rwanda akagenda akagiye hariya mu Burundi akazageza igihe abereye umuntu muzima ni ikintu nakuyemo nk'isomo iki ni ikintu nakubaza Michelle kuri iki gitabo docteur Havugimana Emmanuel agitura nyirakuru kuri wowe utekereza ko ari iki kuko waragisomye wagiye muri lounge kuri cya yagituye nyirakuru ngira ngo nawe ubwiwe yarabisobanuye n'amarangamutima menshi avuga yuko nyirakuru yamubere nka mama we kuko ni mama w'umubyara ni nkaho yari mushikiwe bari mu kimwe bari kumwe aho ngaho aho yarerewe kwa sekuru so kuri we yafataga nyirakuru nk'umubyeyi kuba rero yakimutuye nuko ni nkaho wagitura mama wawe uvuga uti ni wowe nta wundi n'uburyo nabivuga ati wishwe urw'agashinyaguro n'abo wahaye amata abo wafashije abo wabaye hafi ngira ngo ni uburyo bwiwe bwo kugaragaza ko n'uwo mubyeyi ntabwo yareze Manuel gusa yafashije n'abandi bari bamuri hafi nyamara yarishwe hari aha navuga muri iki gitabo nshishikariza umuntu wese kuzagisoma kuko ni igitabo cyiza cyane anavuga ati umunsi napfuye hari imyaka nabaye
mu buhungiro iyo myaka muzayikuremo so Michel wowe utekereza yuko kuko we atubwira ko ubuhungiro kuri we cyamubereye ikintu kibi cyane atari we gusabwa no kubana be ngira ngo ngo wende dusobanurire aho ngaho ngira ngo nawe like nge kubwange sinakwifuza ko iyo myaka wayikura ku mibare ari jyewe sinakwifuza ko ibyo bihe wabikuramo kuko binasobanura icyo uri cy'uyu munsi somehow byamujyanye mu nzira yes byaramushushanyije abo wari we uyu munsi ngira ngo hari n'inzira wenda iyaza kuta iyataza kuzinyuramo sitari kumugira uwari we ariko nk'umwanditsi nawe yarabisobanuye ati kubwaye ngiye kubimunzi si ubuzima nta muntu n'umwe nakwifuriza kubimunzi kubera ABCD ibyo nanyuzemo ahubwo abantu bagisome rwose n'abantu igitabo kiza cyane kubera yuko ubuhunzi impamvu ushatse kubi vuga nuko ngo abantu bose babe bari mu buhunzi wasangaga ama passport bahabwa bemerewe kujya mu bihugu byose bitandukanye uretse u Rwanda rwakubyaye so nekeza yuko rero niyo mpamvu n'ibitabo byandikwa icyo nagikundiye cyane cyane ngiyewe nuko ko cyanditse mu Kinyarwanda tumaze iminsi REB ivuga yuko none igiye gutangira kwigisha amateka ya genocide yakorewe abatutsi mu mashuri ubwo cyanditse mu Kinyarwanda bizoroha kuko ngo umwana wese yaba ari mu giturage yaba ari he azabasha kugisoma ariko nanone ikindi kintu ntekeza yuko bitandukanye n'ibindi bitabo byose byagiye bisoma bisohoka kuko hari ibitabo byinshi cyane twagiye tubona ku mateka yakoreye Jenoside we avuga kuva mbere yerekana yuko mbere ya 1994 abantu barishwaga ntabwo abantu bishwe muri 1994 gusa yerekana yuko afite imyaka itanu aribwo bwa mbere yabonye aho bakubise batwika afite imyaka irindwi bashatse ngo kumujyana muri Loni icyo gihe bavuga kujya kukujugunya muri mwogo umwana imyaka irindwi akamenya ko ari guhigwa akajya akajya kwihisha ikindi ariko nanone gitangaje nk'uko Aisa yabivuze ku muntu wese uzi senateur docteur Havugimana Emmanuel n'umuntu uhorana inseko inseko n'umuntu useka useka ugasoma kino gitabo papa bere ukareba umuntu ubuzima bwose yaciye mu busharire akaba muri we afite umutima navuga ngo ukeye akibona umuntu akamubonamo umuntu ntamubone n'ibindi bintu ntekereza ko ari ikintu cyo kwiga kwiga cyane n'amavu kugira ngo ibi bitabo nk'ibi ngibi bigomba kujya mu mashuri kugira ngo wa muntu yumve yuko urwango yagira atagombye kuruhereza abandi ni igitabo cyiza cyane kigaruka ku mateka nakunze nanone ikindi runtu ko atavuga umuryango we gusa avuga n'abantu bamugiriye neza mu buzima avuga n'abantu yamenyanye nabo yaba arabo biganye yaba arabo bakuranye mbese avuga inkuru ku buryo wicara ukajya uyishushanya nahoze ndi kubwira Michel twari turi muri lounge naraye mbirota nanjye nishushanyije nanjye ndimo none igitabo cyiza icyo kintu wari uvuze nuko nta nubwo avuga ibibabaje gusa ngo wenda uko bishwe cyangwa ibibi byabo harimo n'ibyiza wisanisha nawe ko cyangwa uyu muntu ni nkanjye ukuntu yatekereza ibyo yakoraga niyo mpamvu yavuze ati tubibuke kuri we burya umuntu wawe aho yagiye ntabwo ushaka kubyibagirwa ahubwo wenda ni ukugira ngo wenda abana bazagukomokaho abuze ukuntu n'abandi bose babashe kumenya ba bantu kandi ntabwo tugomba kwibuka abantu gusa kuko bapfuye ahubwo ni ukubibuka n'ubuzima babayeho ubuzima bwabo tukabucena ishinga ibihe byiza twagiranye tukahora tubikumbura abanyarwanda abanyarwandakazi turabasaba gusoma dusome ibitabo tumenye amateka yacu hari igihe uganira n'abazungu ugasanga bazi amateka yacu kuturusha yego dusome ibitabo twige twibuke twiyubaka mwakoze cyane cyane naho ubutaha mu kiganiro ishya bye